Umva Debora, wigira ubwoba, ntabwo ndi bugufate ku ngufu, ariko turabyumvikana, sibyo? Debora, uko biri kose ntabwo uri umwana, sibyo? Urakuze. Ibintu bibera muri uru rugo urabizi byose, amabanga yose urayazi. Urabizi neza ko mama Daniela ntabwo tukirarana. Debora, nanjye ndi umuntu. Ndi umuntu, sibyo? Ukwiye kunyumva. Wigira ubwoba, mbabarira umfashe. Nanjye nzakwitura, sibyo? Sibyo? Uzanyitura? Yes. Tegereza uraza kubimenya neza. Mbese Tajina yakubwiye ibibazo afite? Ehe. Kweri yambwiye ngo aragushaka cyane, ngo arashaka kukubwira ibibazo asigaye afite muri ino minsi. Bijyanye no kubura nyine amafaranga ngo biramutse binanze, kuno kwezi ngo yahita ashaka ibindi byo gukora. Nanjye yarabimbwiye koko. Yarabimbwiyeho nyine babica ku ruhande, ariko ngo bakiriya byaranze. Studio iramunaniye pe. Muravugisha ukuri, yabibabwiye ryari? Hashize igihe, ariko yakagombye kuba yarikubwiye. Kuko igihe twavuganye, yarimo kuvuga yuko agushaka byihutirwa. Kandi yaragushakaga cyane, kuko yari afite ibibazo. Ngasigaye nta bakiriya abona, ngo n'abantu bafunguye amasitudiyo menshi, ngo nta bakiriya kibona nka mbere. Ngo kandi ngo basigaye baca amafaranga make, ngo ku buryo no gukuramo ayo washoye byakugora. Mureke buriya azabinyibwirira cyangwa n'ikindi yashakaga kumbwira. Nta kindi yababwiye? Oya, ntacyo. Ntacyo nyine ni ibyo ngibyo byo kubura amafaranga no gushaka ngo kwimuka cyangwa gukora ibindi nyine, biramutse byanze. Nibyo tatu byaranze, yarabimbwiye kabisa. Ariko njye simbyumva. Kuki atabinyibwirira akaza kubibabwira abayumva mwamumarira iki? Ese kuki atatekereza ko namwongerera n'indi minsi yo kugerageza? Si cyo abantu babereyeho se? Abantu ntibabereyeho gufasha abandi? Sigaye barahindutse. Ubwo rero ushatse kuvuga yuko ugiye kumusanira nayo inzu.
uburyo twaramutaje nonge byarancanze umutwara nk'umwana w'umuvandimwe cyangwa se n'umuntu nyine w'ingenzi ufite kinasobanuye ku buzima bwawe. Ejo bundi wahoraga umumatira ngo dukundane dukundane ngo byagushimisha. None ubu ngubu warabiretse ibyo wari wabivuyeho ngo ugiye kumusomera inzu. Ubwo se umva nta kintu kihishemo? Kuki nta kintu ubumbwira wambwiye? Ariko se kuki mwumva ko umuntu agomba gufasha umuvandimwe we gusa? Ntabwo Abanyarwanda ari bo bavuze ngo umuturanyi wahava kurutira umuvandimwe wa kure? None se Tajino si umuturanyi wacu? Ntitubana mu gipangu kimwe? Basi tubyihore. Ndumva mbivuze ugatangira kurakara. Tubyihorere. Ariko se kandi bya Tajino bizanye gute? Ntitwumvikanye ko tutazongera kubivuganaho? Basi reka tubyihore. Ndumva mbizanye ugatangira kuvuga nabi. Reka tubyihore. Tubireke rwose. Reka nkubwire Taji, wowe buriya ntabwo mana urangwaho n'umukobwa ngo wumve ko nibabaza. Yambwiye amagambo neza neza numva angiza akantu kangana nka gutya. Urumva ancisha bugufi. Ndakuza bro, iyaba atari ukunda umukunda uriya mukobwa. Mba naramukubise n'iki ntego nziza nziza nkubwira ko nta kintu ngiye. Nyamara ibintu biri fake bya Taji. Uziye kubwira icyo ubona. Tiana, mwari mumaze igihe. Jesse mpamya ko hari n'urukundo rwariro hagati yawe nawe. Nyine bon kwa. Sinzi icyo nyine numva yaba yarakubwiye nta n'amagambo menshi numva mwavuganye. Ati nk'ubu tutabishye ubundi reka tuvugishe kure. Since I'm speaking. Wari ufite ikihe kintu cyo kuvugana na Tatiana? Nyine bon uko njye mbizi ntago urukundo rwanyu rwari rwakagera ku ntera nyine irinze. Ujye nyine mugira ibintu byinshi byo kuvugana. Ikindi ubura manager ucana mane. Reka nkwereke Marvin. Singubeshe. Katiana no mushuti wanjye. Dada de nyine avi wanyu aza ne mumaje kurakara yaje kundeba. Man yarakaye. Yarakaye byatari hanze nyine ubona na Maria ariko. Amwe ati Marvin ni kiraya, Marvin ni imbwa, Marvin ibintu byinshi aragutuka gushyira hasi gutya. Ibaze nuko. Man, mufatanye n'undi mukobwa bigenze gushya na gutya, man ndagira gute? Ndanga please come. Ndamuzi Tatiana n'amaprincipe yiwe yose. Ntabwo umuzi kabisa. Cyakoza ikintu kimwe buriya nakubwira, uriya mukobwa none ndabizi ko ari umugira amaprincipe pe. Yatari. Ariko ikintu kimwe. Buriya pe nkubije kuri ndamwubaha. Mane ndamwubaha byatari. Urumva njye nari nzi ko ari bya bintu nabyo abakobwa babeshya ugasanga umuntu arakubeshya ngo nta mukobwa ngo arengo nako ngo nta muhungu bararyamana nawe. Urumva ubwo nyine nawe ukavuga ati reka nange abantu mukubite mu kamudu watangira kumukira no muri mudu atangiye nyine kukwemerera nawe urabyumva nyine gusoroma ku matunda. Urumva abantu waba ugisoroma gutya ukagira mutunze urutoki mu kirere. Ibaze ibaze igambo gye sinzana ariko ariko buriya we yabona kenshi amagambo avuga abari amagambo nyine amuvuye ku mutima ariko ni hatari kabisa cyangwa buriya none ikintu kintu urare nk'ibyo mubwiye noneho ni nko gufata nk'iri cupa urumva ukaritereka nko mu ngungu kuso urumva hari akantu kamwe wakumva koko njya ukagwa mu mwobo ziko ibintu dutene yavuze ari ibyo ururaya bya dareka ibyo shareka ibyo nta nubwo uri ikiraya gusa uri CEO wabyo oya sha oya sha ako ni abakobwa bazi bro abakobwa urabazi kandi ikindi kintu urabizi nyine nanjye ntabwo noroshye mani urabizi nyine nta mukobwa nyine apfa kumbeshya nyine tu kurabizi kategori zose mani naziciyemo kabisa abazungu yabirabura ababyibushya bareba abagize utabananutse urumva nta diru n'imwe ntakoze urumva ese ubundi nakubeshye ukuntu ugemba nkubona mu buzima busanzwe ubona iyo ngeso ufite uzayikekaho ariko si se gufata umwanzuro gahunda yo kwinyensa iburare niko wasigayeho bye yo guca abantu nyuma y'iki n'iki ubona uzabicikaho ku giti cyanjye mbona ni nka kamere y'umuntu
ndakuzi muri secondaire wavaga kuri kanaka funatinye kari kukubona mana ngaha wundi ngaho ubwirwa uzenguruka mu bana bose bo mu kigoma none na nubu maje no kumugaba ntushaka no kubireka bize ubona gahunda yari ubona ibintu uri muzabireka niba urugatuza ukavuga ati ndu mugabo mbaye pose mfite umugore wanje reka twanje mu buzima Yes. Umva wangu ngwino mwereka habonetse akazi keza byatari. Oya oya ibyo njye naje bimye tuzakuvugana ariko buretse gato turaza kuba tubivugana. Oya wanu waje ko bari mu gihe. Eh. Ubo bitese. Nimeza mukane. Meze neza. Yego twakomeje. Yaratanze. Sana akazi keshi mwana mu kwigahinga. Ariko nta nkabwo uri kure. Eh nibwo nanyuze hano. Eh. Ya. Izi neza nyinho urana ari cyo mbaye. Yego nta kibazo, merci. Umva mana. Yine nazi ko dukomeza ibyo nshaka ko tuvugana ko nabonaga madamu yaraje. Ariko waza tukicara no tukabiganira nge. Ntabwo nshaka kongera gusubira muri office ndakubwira impamvu. Kandi reka nkwereke sibyo mana abagabo tugira amakantu ko kwiyumva urumva iyo umugore aguciye inyuma wumva ubana mukubita ubana nta ntambabazi ufite kumugirira ariko uwo mugabo wamuciye inyuma ukumva nyine ni ibintu biri ize imbabazi araziguhaye ubuzima burakomeje nyine ibyo ndabyumva sibyo ndabyumva pe ariko reka buriya nkubwire buriya akenshi buriya kugira ngo habeho gucana inyuma nyine mu ngo z'iki gihe akenshi numva abagabo tubigira mu ruhare ariko n'abagore babigira mu ruhare rukomeye tuvugiwe na nk'abagabo bakunda kujya hanze y'ingo zabo akenshi hari igihe usanga abagore babo batuzi inshingano nyine nk'uko bikwiye sibyo usanga batakwitaho nyine abagabo n'izo nduru na rwasaya n'ibyo ugasanga umugabo akoze iki ugasanga yibutse nk'abantu bakundana gakera ikibuga nk'icyo cyane bakundana kera akaba aragihamagaye urumva nyine akaje kwimara nyine stress tukaba ari uko bimeze ahubwo urumva rero urumva ababura kuganira icyo cyumbwiye cyo nicyo ariko nanone umva nkwereke nyine byo wenda umugore abagomba kubigira mu ruhare runini kugira ngo abashe gukora betting n'umugabo amenye ngo umugabo hari ibyo ashaka hari ibyo akeneye kubona none se sibyo bintu byose nabikoze umugabo wanjye amshuba ko ari satisfied mu rukundo rwanjye nawe rero iyo bitagenze gutyo nyine nkuko uhoze ubivuga umugabo nyine afite izindi contact nyinshi zitandukanye yagiye ahura nazo nkahita yanje amanyina kirukankira mu bakobwa anyway ngiyewe yapfukama ngasenga imana mana ngapfukama urabyumva ibyo bintu ngiye mana please uzamu umugore ntashaka guca inyuma tuzabana urugendo rwanjye nawe nyine ntabasha kumukinyo n'ukuri pe zinkubeshye mbonumva umugore wanjye mukinyuma byamubaza namuhe mukiye byatari ariko nyine nawe nyine imana izabimfashemo bizagende neza n'ukuri birababaza ariko nkubwire nanjye ndamutse mfashe umugore wa nyanshinyo kagubwiza ukuri niba nk'ikintu uri gutekereza ariko n'ibintu byose biri gukora ku isi buriya byabaye intambara ariko uretse kwereka ibyo tubyihorere umva ahubwo mpande ndashaka nyine tumfashe urumva mfashe mpande y'uburyo tatyara mpande namwibikaho bro kandi ndabizi ko muri inshuti muri abantu ba hafi cyane ariko tunaga ngomba kuva ku izima ngombe murongore ndabizi mpamvu nyine uri umutipe udakunda defect kwa nyine ushaka ngo ibintu ushaka bite bigenda nkuko byakugiye gusa uko mbibona kwa Jesus utetiyana namaje kukunda uko nabyumvishe uko nkimubona n'ubu biragoye cyane ko yapfa kukwangira ariko nta nubwo nzi neza ko yapfa kukwemera bitewe n'uburyo muri we yababaye so ikigomba gukora man iga guca bugufi cya bugufi imbere ya Tetiyana mwumvishe ko wakoze amakosa ubisa birimbabaza ubyemera kuko yarakwifatiye ufite amakuru yose ashoboka ibindi ubundi nugira imana azakubabarira nibyanga nabwo uzakomeza indizi n'isi byagenda bitu
Mama, bro, come here, sibyo? Reke ejo nzaze kureba muri studio. Sibyo? Tubipanga neza tubigana ariko mfite ubwoba mana. Ikibazo uburyo nzinjira hari ahantu umva biranshanze. Ya, reke ejo ndahari. Mba nkubwire. Nyine mbere yo kuhagira zabanze umvugishe. Nyine turebe icyo gukora. Nabanze na making sure kanahari. Ubundi nzaza ariko tu. Ina magamba batubanye menshi. Mana. Uyu mwuka nkomeje kubona hagati yawe n'umugore wawe ntabwo ari umwuka mwiza kabisa. Njye nazi ko ibibazo byanyu byamaze gukemuka, bamaze kubishyira ku murongo. Ndakubwiza ukuri ibintu birambabaza cyane. Njyewe nuko n'ibintu bidashoboka buriya Nyamukaneza namutwara nka umugore wanjye, aho kugira ngo ukomeze umwangize mu mutwe kuriya. Kucyumva wabangamira umuntu no kugusuza, udashobora no kugira insuhuzo ye. Ariko Bobo, kangahe nkwiyama kwivanga mu bibazo by'urugo rwanjye? Ntabwo nakwiyamye. Kuki utumva? Ibibazo by'uru rugo bikureba wiki? Ibibazo by'uru rugo ni njyewe ugomba kubimenya n'umugore wanjye. Wowe ntabwo bikureba. Ntuzongere kugira ibintu birebire. Ubu ni bwo bwa mbere n'ubwa nyuma mvuze kuri dosiye yawe Mukaneza. Rwose ntabwo tujya kubivuga. Biba ubwa mbere n'ubwa nyuma ntuzongere kabisa. Ariko nyiza mu bigira ibintu birebire. Ibyo twanabivuyeho kwanza. Ngaho mbwira ibyo umuhamagariye nasubiye mu kazi. Igihe cyo nashaka kubwira. Ibi bintu njye nawe dukora nta ruremesha nubwo adahari. Hanyuma njyewe nabishimutsemo kabisa. Usahoru ibyishimo byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda.